ko mu byukuri kintu napfuye na ndimbati cyatumye ahita avuga ngo nacyo na kimwe nzongera kubafasha yego nabana n'ishuru zabyimenyera yego twapfuye yuko nanze yuko ndyama ya nanze kongera kuryamana nawe urumva uko yarambiye yara nyine urumva yarabinsabaga mbwango nyimaze kuba mwiza ngo nanye maze kumera neza ngo nagufasha ndabati ndimbati kibazo navuga gati papa twi kibazo cyawe ndakizi wikurengagiza yuko mbizi kubera cyo umva ushaka kumemukira nanone urumva ibyabaye byarabaye byararangiye icyo byasigiye ndakizi n'igikomere mfite ukomeza kukinzukiriza mbabarira ibyo bintu bisubizaho bikuye nimburu dufasha dufasha ariko nta kiguzi uri kunza arambira ngo ntago nabyibagiwe arambira ngo impuhe z'umwana zituruka mu maguru ya nyina ndamubwira ati niba ariho zituruka izo ngizo ntahago rwose abana banjye wanazibagirira kubera ko ntabwo bizashoboka kubera icyo uri gushaka kunshyira mu bibazo byawe yego ntabwo nshaka kuvuga ikibazo cyiwe ahanga kuko narakizi nazikivuga nabivuga bikanankora urumva ariko aka kandi ajya nkubwira ati umva we meze fresh muri njyewe urumva ariko meze fresh kubera kukwirinda urumva rero izo yarambiye ati nizere ko nta kintu na kimwe uzongera kunsaba no kuri aba bana nimba agiye nshobora kugukenera nkakubura ukumva yuko rwankenera nkakona ukambona ndabwira ati rega ntaga ninjye ugukeneye naba bana bagukeneye kugira ngo ubuzima bw'ejo hazaza bwabo buzambyende neza ibyo urimo kuvuga urimo kubibwira umuntu ngiye mfite ubwenge ibyo kongera kwanga imyaka nako kagabo kawe karimo kugarura mu kanwa ka ku izina ryanjye no kwanga imyaka imyaka wese ufite ingahe wafite ingahe wagakecuru we n'agasaza muryama mwarangiza mukagira nta nubwo ndi buvuge byinshi uyu munsi nagira ngo nkubwire Frida sinshobora kukwifuza n'umunsi n'umwe narakuzinutswe reka nongera nkubwire Frida ibyo kuvuga ngo urashaka kunta haso kansebya Frida nta gisebo kirenze kuba naryamanye nawe urumva ubuse igisebo kindi uzansebya ndicuza mwabantu mwe abanduka muntu ke rwose nakoze icyaha umugore akabyana n'umugabo akagererwa muhoza ku nkeke ahamagara saa munani z'ijoro amutesha umutwe nk'uku kwa Fridausi buri munsi njye nta ruhande na mwe ndiho nabibabwiye nta Fridausi nta ndibati nafashe impande zanjye mwabyumvise bose kimwe nicira birarura tekereza kubyara n'umugore akazakirwa akwandagaza agatinyuka kwita imbwa ibyo bikava akazi ngo kabikabe reka mbabwire ibyo ndimo ndavuga rero umugore akakuraza ijoro ngo ni uko mwabyaranye akagerwa ashaka kominikasiyo za hato na hato zitari ngombwa cyangwa se umugabo akaraza ijoro umwana w'umukobwa yateye inda babyaranye wanze kumurongora utamureba ko washatse umugore wawe uramushaka wiki nimba yarishakiye undi mugabo bikurebaho iki kandi kuba yashaka undi mugabo ntabwo bikuraho inshingano ufite ku mwana mwabyaranye Hi guys, welcome kuri TBT Rwanda nitwa Juliet Mutamba ibiganiro byacu ni buri munsi niyo mpamvu ngusaba gukora subscribe kugira ngo sorry nema vusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo ibiganiro byose dukora uzaje bibona mu buryo bukoroheye yes uyu munsi rero turi kwa mbere ni bagiye kubabwira brother of the week cyangwa se sister of the week ikiganiro cya mbere nakoze nabyibagiwe ariko ndashaka kubabwira yuko brother of the week ari GBTV show
Congratulations, ndagushimiye cyane kubwo kutuba hafi mu biganiro byacu bya buri munsi, ukaboneka muri comment section ukaburimo igihe cyose, n'abandi mwese mudahwema kutwandikira, mudahwema kuduha comments ku biganiro dukora, ndabashimiye cyane, Imana ibamere umugisha. So umusaza wacu w'icyumweru rero yitwa GB TV Show, ashakwafite YouTube, ariko reka mbirebe diswe. Ashakwa nafite YouTube ngo leta babwira ati mugende mumushyigikire mu biganiro akora, kuko n'umuntu wacu gayemwe, n'umuntu wa TBT gayemwe, gabasha GB TV Show, right? Mani fashanye yo. Ariko reka babwize shangiza agahinda mu buzima bwanjye. Mese Ben ni we GB TV Show. None se najyaga mbona comment zimwe zanditse ngo Max Fry 1000, noneho simenye ko ari we GB TV Show. Oh, kumbi ni Gatete Benon. Yeah, mujena. So brother of the week ni Benny. Mbadu mbami sechejo nukuri kiwa. Gusa itisha nukuri ndi ishimye Benu jine kona. Imamu mbisecheje. Imu Benny ni msaza waj. Ariko this ntabwo nari nzi ko ari we GB TV Show. Sha Beno, umva ubwo nyine bibaye brother nya brother of the week, ubwo nyine ni musaza wanjye byanyabyo, ya byanyabyo ko ni musaza wanjye, ni my cousin, I think I cousin, yego ni cousin, ya ni cousin, ako nkunda kubita ngo ni musaza wanjye, sa the cousin of the week. Oh Ben, way, thank you Ben, thank you so much. Ni from day one Ben gose yaranshyigikiye, yaradushyigikiye nka TBT Rwanda kuva ku munsi wa mbere, so akwiriye flowers iwe, ntago nabyirengagiza ngo nuko ari umu family member wanjye, ariko Benon Gatete baguhereze flowers zawe. So today imihanda yanyereye, imihanda iranyera ndayireba, ndavuga ati pe hagomba gusha byanze bikunze. Ikinamico ya Fridausi n'umugabo we n'uwahoze n'uwo babyaranye, I'm very sorry, n'uwo babyaranye Ndimbati, Fridausi na Ndimbati, twongeye kandi tubona izindi versions nshyashya. Ibi byose bivuye kuri wa mukobwa wagaragazaga ko ngo ari umwana wa Ndimbati, ngo ko bamubwira ko basa n'ibiki, nyuma akaza kuvuga ko ari prank, abikoreye ku Gasaro TV, hama nyuma nuza nawe akaza yarakaye Ndimbati avuga ukuntu ngo izi prank zateguwe na Fridausi nawe abayisize insenda ati wowe narakwimye, niyo mpamvu ungendaho ko namwimye ibintu. Uyu mwandiko w'abantu wa mugani wa Skaitu urimo ibintu byinshi. Aba bantu buri gihe bakunda gukozanyaho kandi ibintu byinshi bavuga, ni ibintu babigizwe n'ibyaha. Babigize ibyaha, nako babigize ibyo bavuga, babigize ibyaha. Ndimbati ngo yafushye. Fridausi ati umfuhira nkande. Fridausi avuga ukuntu ngo Ndimbati ngo hari ikibazo afite, icyo kibazo gishobora kuba ari indwara, iyo ndwara yo mu maraso, ubwo abakuru babyumvise nshaka kujya muri byinshi, ariko jyewe uko mbibona nyine ni okay, simbizi niba yirwaye cyangwa atayirwaye, ariko nubwo yaba yirwaye cyangwa atayirwaye, aba yari njyewe nkaryamana n'umugabo nkamubyarira abana babiri, ntago najya kuvuga ngo ashobora ngo hari ikibazo cy'uburwayi afite, icyo ngicyo ntago nabivuga, kuko umbonye ndi kubivuga
hari ibyo yibaza kuko amahirwe menshi nuko nawe ubufite icyo kibazo wende ushobora kukirokoka ariko iyo abantu bagukurikira ari igihumbi magana birashobora kuvuga ko ntacyo ufite magana ane bakavuga ko ugifite ikindi cya kabiri kurwara nta numva nta ni uburwayi nyine ni ukurwara kurwara ntabwo birenganyiriza umuntu nta butwari mbona mu kuza kubivuga ko umuntu arwaye ko indwara indwara ni indwara so ikindi rero njyewe ikintu nshaka kugira ngo tuganireho cyane ubundi ubu koko Ndimbati yakoze titre ivuga ngo ngo Fidausi niwe mwakuyahuye naho umuzima bwe ubundi reka mbabwire iyi nkuru ya Fidausi na Ndimbati yakabaye case study yakabaye icyigisho cy'abantu bubatse buriya buri mugabo ubana n'umugore utekereza kumuca inyuma ajya tegeza ko namuca inyuma akamuca inyuma ku muntu umeze nka Fridausi nta umva mwakizirikape umva ko bavuga nta ruhande na rumwe ndiho nta ruhande na rumwe ndi gufataho nta Ndimbati nta Fridausi bose kimwe buri wese afite amakosa ye buri wese nta numwe woroshye nta numwe ushobora guca bugufi ngo hari rundi nta numwe ushobora kuvuga ngo njyewe I rest my case ibi ndabyihore sinzongera kugaruka kuri social media mvuga uyu muntu ariko mu by'ukuri Ndimbati kosa rya mbere yakoze ni ugutinyuka kandi ibintu mara mbibabwira ukagenda ukajya kuryamana n'umuntu ubona udafite ikintu ahomba uri umusaza uri umugabo mukuru ufite izina warangiza ugatinyuka ukavuga ngo wagiye kugura ku kiro ibi byose rero bimo biramubaho I'm very sorry to say ariko ni mihangane ni karma is a bitch niba ushobora kwifata ugacinya mu mugore wawe bitari rimwe bitari kabiri sibyo ukava mu bantu bazima ukava mu ba nundi nawe ni muzima ariko nibura ba bantu uvuga uti uyu muntu ni 50-50 ndamutse ndyamanye nawe ikibazo kikaba anyandagaje nakangara njyenyine cyangwa nawe twakangarana urumva Ndimbati yambuye ubupapa yambura imyaka yiyambura femu ahubwo femu ishobora kuba ari nayo yamupushinze kugira ngo atangire agere kuri uru rwego sibyo arangije cyakora icyo namushimiye yasabye imbabazi nubataracyazisaba niba koko izo mbabazi zivuye ku mutima nari mvuze nti koma musosi abagabo bose bagiye bagenda bagahura bajya kugura nk'uko yabivugaga cyangwa se yajya guca inyuma umugore we yajya mu nda agahura nk'umeze nka Fridausi wenda uburaya bwanyu bwagabanyuka kuko nashobora kuvuga ati niwo mwaka wa mbere nahuye nawo kandi koko iyo ubirebye usanga Fridausi Ndimbati yari azi ko ari agafu k'imvuga rimwe asanga nta nubwo ari agafu ahubwo ni urutare n'ibuye ntabwo azarunyeganyeza uko abonye urumva asanga Fridausi zavuyeho nta mikino afite yaranutse icyo ashaka cya mbere ni ifaranga nimba azi ko yakuvuga yakora ikiganiro akuvuga akabona bitatu ibyo ejo ntabwo bimureba ntashaka kumenya ngo abana banjye noneho bamubajije ikiganiro bamubajijemo uriya mu tipe asigaye bakorana binavugwa yuko bivugwa na Ndimbati ko ari we usigaye warababana amubaza ati se ko bavuga ngo abana bawe nibakora akazi ibintu ngo nibyo ngo bazakure ngo babibone ngo babone ko bagomba kwihagararaho nk'abakobwa ngo bagomba kwihagarara ku cyubahiro cyabo urumva kandi byo rero kuvuga ngo bagomba kurakareba harimo ko yise se imbwa ukuntu ngo babise ibibwana ko bavuze niyo mpamvu yashwanye na Sandi ni inkuru ndende uyu munsi turi mu matiku.org Ndimbati rero kugeza uyu munsi cyo kwaranye ntababeshye pe ntago nzi ikibazo Ndimbati afite cyo kuba Fridausi yabana n'undi mugore kigaragara cyo
akantu kagafuhe ntago kaburamo. Ese fidasi niba ngo n'undi mugabo ufite icyo kibazo kufite umugore wawe wago ntago akoheza amafaranga ngo ajye gugifukira mugabo n'ese bazarya bima abana ngo cyokora ngo ishuri ryo ngo ntago muzongera kunyishura, which means ko n'ishuri koko harya taryishuye. Reka mbabwire iki kintu sibyo ndimbati na Frida usire kambihorera. Impamvu mba mbavuze ni ukugira ngo dufate nuza case yose tuyigire nka case study. Nimba ari ikibazo dufite uyu munsi mu muryango nyarwanda n'ingo zirimo abantu bagiye babyara ku ruhande, ntago wasura ingo icumi cyangwa ngo uzibare uri mu ibarura, rumwe ebyiri eshatu enye eshanu ugere ku icumi utari wabona mu rugo rufite umugabo wabyaye hanze. Wenda n'umugore ashobora kuba yarabyaye yaramuzanye. Ariko aho bitandukana n'umugore akenshi umwana wabana na nyina, iyo atanabana na nyina ntabwo buriya ahantu aba yarabajyanye kwa se akenshi ntabwo haba hariyo ibibazo byinshi cyane, haba ari mutundi ariko nta zino ntuza ziba zirimo cyane. Ariko kesi nini zihari ni abana batahanwa n'abagore cyangwa abagabo babyara mu gasozi. Turi mu gasozi rero ntabwo aba ari ingo icumi ku musozi ngo ubure mu rugo rufite umugabo rumwe anigiye yewe zaba n'eshatu muri izo ngizo, kandi izo ni abazwi. Hari abo noneho bafite bitazwi ntabwo mubizi se. Kukiriyo murimo murashingura mukanya kubona ko umuntu umwana araje umuntu w'inkumi cyangwa umusore w'imyaka 20 ngo uyu ni data ngo ni papa ngo upfuye mutari mu muzi uwo musaza atagize basi n'ubwo butwari bwo kwerekana umwana bakiriho bakajya guteza abantu impagarara gusa. Urumva rero ikibazo cya Fridos na Ndimbati ntabwo ari ikibazo cya Fridos na Ndimbati gusa. Gusa ikibabaje ni uko bafite amatiku y'indengakamere ku buryo kuza kuvuga ngo narakwimye ngo ikibazo ufite ngo urakizi ngo urarwasha kuva karwaye sida nta nibyo ndimo ndabika mwabyumvise n'utabyumvise yabibonye aze kugenda abyumve. Ubutiku bumeze ibintu bundi abantu batikurana barebana basigaye bizana kuri YouTube kandi ibi ntago bisaza. Ariko ibyo twarambiye kubivuga ndabizi neza ko mubizi mwese, so ubwo nibyo mwahisemo muhagarare hamwe rero urumva. Hanyuma ariko kesi yabo ntago ari bubonye. Ndimbati ntago ari umugabo wenyine wabyaye mu gasozi, cyakora wenda hari akarusho kuko wabyaye impanga ariko hano yo abagenzi be. Ndimbati siwe umugabo wenyine waguze indaya nkuko yabyivugiye ngo yaguze ku kiro, sibyo? Frida siwe umukobwa wenyine watewe inda muri iki gihugu. Ni iki kiri special kuri kesi y'aba bantu bombi? Ikintu kiri special cyabo ni uko ari abantu n'ibihanga bibiri bidashobora kujya mu nkono imwe ngo bikunde. Nta n'umwe ushaka gutuza ngo arere abana yemere inshingano, arere abana atuze yemere ibyo bamuhaye ntagaye ibyo ahawe. Hari n'undi nawe udashaka gutuza ngo akore inshingano ze nk'uko yaziyemeje, nta gutinda nta gukererwa, no strings attached, nta bindi bintu biragiye kujyamo byo hirya no hino kureba uzwo babyaranye ngo ari kumwe n'ande ngo yarashatse ngo agize gute. Ibi bintu by'abagabo babyarana n'abagore bagashaka gukomeza gukurukana nabo. My dear, nabonye muri comment abantu benshi bihaye Fridos bamubwira ngo se kari umugabo wawe ngo ubundi ngo uramwimire kimwe kwa muhaye na mbere. Izo comment ni iz'abagabo, nta mugore utekereza wajya kwandika ibyo bintu. Kubyarana n'umuntu no kubana nawe ntabwo munsi icyo bisobanuye kugeza ubu. Ako abanyarwanda tuzakomeza kwigira abantu binjije ryari kugeza ryari? Rero se niba bakundana kuki batabanye? Nimba ashaka ko bajya birwa barongorana uko bashatse, kuki atamugize umugore ngo babane undi ko atamugize umugabo? Hari impamvu itaratumye Ndimbati na Fridos batabane. Niyo mpamvu nta mpamvu yo kwirirwa niba koko anamusaba ibyo bintu, nta mpamvu yo kubimusaba.
impamvu mbivuze niye abagabo benshi baterinda abagore bamara kubatenda me okay ashakwi gutera atarashaka bikangombwa yuko mutabana kuko gushakana no kubyarana byakabaye byiza ubundi abantu bafitanye abana babanye ariko hari je bidakunda kugwisi turimo ni kwisimeze akaba umuntu babyaranye nta rundi rukundo ageza mugirira cyangwa yumva atamubera umugore none nawumva wenda atamubera umugabo agashakune yamara kumushaka abo bombi babyaranye umwe muri bo akajya akomeza kumva yuko bagomba kugirana umubano wihariye wiwundi wibanga none cyo mfana n'abana uri baby mama uri baby daddy uwo mugore nishakiye undi mugabo ntuzaje kumutera hejuru ngo kwa twabyaranye ngo yaciye ntago wacu urwango ibyo bintu mwigize by'ubintu by'ubuturage umva umugore akabyana n'umugabo akagererwa moza kunkeke ahamagara samunani z'ijoro amutesha umutwe nko kwa Fridaus buri munsi nge nta ruhande namwe ndiho nababwi nta Fridaus nta ndibati nafashe impande zanjye mwabyuvisha bose kimwe nicira birarura tekeza kubyara n'umugore akazakirwa akwandagaza agatinyuka kwitimbwa ibyo bikava akazi ngo kabikabe reka mbabwire ibyo ndimo ndavuga rero umugore akakuraza ijoro ngo nuko mwabyaranye akagerwa ashaka communication za hato na hato zitari ngombwa cyangwa se umugabo akaraza ijoro umwana w'umukobwa ateye ndababyaranye wanze kumurongora utamureba kuwashatse umugore wawe uramushaka wiki nimba rishakiye undi mugabo bikurebaho iki kandi kuba yashaka undi mugabo ntago bikuraho inshingano ufite ku mwana mwabyaranye icyo kintu tucyumve tugisobanukirwe muzi nabirwa mujya gutera amada mujya mumenya ko mugomba kujya mwita kuri izo nda ikirinda pake mba ko mwana akuze nakora umwana umwitaho mpaka ubwo nyine upfuye kuko n'umwana wawe wikitwaza rero ngo undi mugore mwabyanye ashatse undi mugabo ngo urasaze wikitwaza ngo umugore ngo umugabo mwabyanye ngo ashatse undi mugore urasaze ntago yaguhisemo ntago agukunda kuki ujya kubigira intambara ashobora no kuba gukunda ariko kubana abona bidashoboka hari umuntu ukunda ariko abona imico ye ntago ushoboka ko we nawe bimuhuza icyo gihe rero umuntu afite uburenganzira bwo kubana n'umuntu ashatse yaba afite uwe babyaranye yaba adafite n'uwo babyaranye ntihakagire n'abantu bateza abantu urusaku ngo kuko umuntu ateye inda ngo ahite abana n'umuntu bateranye inda bashaka guteranya inda bakundana ibyo ni byiza ariko si niba bateranye inda bahuye ku muhanda gutyo bose bari bari muri diru zabo bagaterana inda ubwo bantu koko bagomba kubana baraziranye se barabana se umuzi w'iki umuntu umunanye rimwe ni pase baguhaye cyangwa se kabiri ni gashake kabe gatanu n'ushaka wari inda yihoraho yabuye buri gihe muhuzwa n'uburaya hanyuma ngo mujye kubana ariko ubundi nimwe mwakwiye no kwa mubana ubundi actually kuko ubundi ikintu cyiza kibaho inda ebyiri zibanye bigenda neza cyane kuko ntawirata ku wundi ntawuvuna undi ntawubabaza undi uca hirya nawe agaca hirya ukaza guhuramo hagati koma musozi ikintu rero kisigaye kintera isesemi hano ku mihanda kuri YouTube ibintu byose mwabigize kuregana ngaho ngo Fidosi yavuze ngo yimwindimba ati ngo bamunini ngararega ngaho ndimba ati ngo Fidosi yamuvuze agiye kurega iryo regana usukaje ni ibyana byo muri primaire kwa kuri mwa kane umva umuntu akubaga ngo mwara ngo ngenge ngo ndakurega kuri mwarimu ribu mubona nta kandi kazigira uretse ko kwirwa mu matiku yanyu mwabantu ibintu mwakagombye kugana muri salon abantu ibintu batonganira bari kumwe mubizana kuri YouTube mwamara kugeza kuri YouTube ngo mugiye kuregana ariko cyekorana libre yararushye rwose aho bigeze pe
Naka kazi karibu arugora muri Fidos na ndimbati. Arugora mu bantu bajanye amatiku buri munsi bapfubusa. Mwarabyaranye ikimbabaza nta nubwo basi mwubaha icyo kintu. Ngo mucyubahe. Mwubahe ko mwabyaranye. Muhana mahoro. Ndimbati wubahe famiye yawe. Ureke kwiri guterana amagambo n'umwana ungana kuriya ubone udafite kina homba na kimwe mu buzima. Fidos arahomba iki? Ndimba tu mustar ndimba tu ufite ukuzwe ufite ukukunzwe ufuturiwe ufite imyaka yawe niba warakoze icyaha ukagonga ipoto warice yaho ngaho ni ngombwa kwirirwa utesha agaciro abantu bawe kweri kuvuga ngo uno mwako mwahuye nyine nuko no kuvuga ngo ubundi mu Kinyarwanda iyo harakuntu mu gitondo umuntu yabyukaga wakubitana n'injangwe y'umukara ugasubira kuryama akabwo ati munsi naho ndi buge iyo kubitanye n'injangwe y'umukara y'umwako uragenda ukiyorosa ntabwo ujya guhangana n'iyo njangwe iyo ubona ntabwo wambwira ngo urabyutse mu gitondo ubonye injangwe saa 12 za mu gitondo nta wundi muntu urasuhuza utaramira n'amasi kubabyemera bende kubabyemera iyo we nayo umva iyo bishobye gahunda zose urazireka ku bantu bemerera mu myako urumva none wowe wahuye n'umwako urane injangwe y'umukara urangije wo kugira ngo uyihunge ugende wiyorose witurize uri gushaka guhangana n'injangwe wese injangwe wayishobora iraje gushwara turi Fidos na kina homba na kimwe ndimbati sinzi nimba ugira abajyanama ariko ku myaka yawe kuri experience yawe wakabaye ufite uri wise kumenya kuvuga ngo gutandukanya inyungu z'amafaranga ya YouTube n'inyungu z'igihe kinini zo kubungabunga izina ryawe n'umuryango wawe n'abagukomokaho bose nta gihe na kimwe ushobora kubuza inyombya kuyomba ntibibaho ariko nese inyombya izayombya nawe uyombe ukwiye kumenya yuko wakoze amahano rwose pe warayakoze baba wakoze amahano wikomeza kongeraho andi rero kwirwa mujya kuvuga ngo muraregana ngo muragira gute ngo biki n'ibiki niba ari show busy ntari ukomeze mutwika ariko ikimbabaza nuko mwizanira ibintu nk'ubu ngubu Fidos yarifasha avuga ngo ndimbati nimbwa umuntu ajya kubisesengura avuga ngo niba ari imbwa ukemera kuryama nawe nawe uri imbwa akazi n'abana mwabyaranye ntibibwana ni wowe byivugiye kuko umugabo mwabyaranye ari imbwa none byarakubabaje kuba baravuze ngo n'abana mwabyaranye n'iki nibibwana none se kukimuza n'ibintu niba ari show bizi mushaka gutwika mugabanye kubabazwa n'ubusa nuko bimera Fidos niba waraje wihangane pe wihangane basi ikintu nyine hari ukuntu nk'idosiye yawe kwikuramo abana biragoye kuko niyo nibo pfundo byaba byiza rero sengugire ngo byaba byiza nyine abana ubakuye sinzi ukuntu uzabigenza ukajya ukora izindi content n'ukuri birashoboka pe ntabwo nzi abantu babagira inama sinzi abantu babakserera sibyo ariko buriya ntuza surrounding abantu bagukikije babi bashobora kugira influence mu myanzuro y'ubuzima ufata abantu bakijije Fridaus bagakikiza na ndimbati babagira inama cyane cyane abakikije Fridaus bakugira inama yo kuza kwirwa uhanganye n'umuntu mwabyaranye papa w'abana ba my love uracyari muto ku buryo hari amakosa utarukwiye kuba uri gukora kuko n'ukuri nyize trust me mu minsi iri imbere hani imyaka igahiri imbere uzahari muzajya uvuga uti iyo menya ibi bintu simbikora
umugabo wese wa mwabyaranye ukwiye kumwubaha uko byagenda kose. Nta gutegetswe kumukunda, s'il vous plaît. Nta gutegetse kumukunda. Asho no kwera kubabaje. Ubu none aha shakora abadamu bari kundeba bakurikije kino kiganiro bafite abagabo babatenda bakabatererana uve kuri ibi bya Fridays. Bakamuterana neza umugakana mbwa ati uzana baze jewe twahuye urangaye singe mugabo uterinda ikigari. Cyangwa aho waruri Bujumbura cyangwa Masisi cyangwa he. Ati singe mugabo njenyine umugabo akamureka ari mu buzima bubi agahangana n'ubuzima urumva akihangana akanambira abana bakabakorera bagakura ejo kigabo kikagaruka n'umutwe mubi abana barakuze kazivanga arashaka abana be urimo kuvita kintu kubwo kubaha kubwa kubw'igihango bagiranye kuko barakubyaranye igihango nta kundi kuntu twabyita niko bimeze kubw'igihango bagiranye kubw'abana babyaranye umugore ntago biba bisone ko yibagiwe agahinduye umugabo yamuteye ariko kubw'abana kuko abana they deserve uburenganzira bwose kubabyeyi bombi mwabyemera mutabyemera umugore akavuga ati ntakundi akamu uburenganzira kubana akageza akabasura akajya bakamusura bakabana ndimba tuyu nguyu nubwo atagufashije we Fridays nkuko byifuza ariko uko biri hari nibyo akora ndashaka kubwiza ukuri ko abagabo batenda hanze batanga n'utwo ngutwo ndimbatatanga nibakeya Fridays umbabarire umbabarire sinkuzi sibyo ariko ndikugira inama nka muri umuntu wanjye wenda sinzi nimba uzikeneye ariko ndashaka kuba ari undi mu Fridays uri hanze uri kunkurikira utari wowe bwo ndashaka kuvuga umuntu muri situation nkawe ushobora kugira ikintu akura muri ibi ngibi sindi mukuru cyane ngo ndaguhanura ariko ndakuruta si no kuvuga ngo ndakurusha imyaka gusa si imyaka gusa mvuga Fridays umuntu wambariye ubusa bikarenga kwambara ubusa mukabyarana nta mpamvu yo kugenda umutesha agaciro muri rubanda kuko uko atagaciro waramwamburiye ubusa wavuga ngo yaragushukashutse wavuga ngo yakugize gute twebwe ibyo ngibyo ntago bitureba icyo tireba ni ndimbati waryamanye na Fridays bakabyana abana babiri izindi ngendo zose zirimo hagati ntago dushaka kuzimenya kuza gusebya kuvuga okay nishaka bari ukuri kuza kuvuga ko umugabo mwabyaranye arwaye sida wabigijije mu marenga bitweka ko nawe uyirwaye nubwo uvuga ngo uri muzima akorega iyo mubwira abantu ntago abantu ari ibicucu na nubwo abantu ari injije none niba utangiye kwicira isoko ku myaka ya 20 n'ingahe utangiye guca amarenga kwa burwaye na sida urimva iri muri ahima ndimba cyangwa urimo kwihima uri kujya ku gasozi ukajya gutukana ese Fridays ndimbati yaguterinda gapfa abo bana ntago ari kuba uri kubarira nge ntago nshigikiye abagabo bari responsible ariko jewe ndi kwibaza ngo bwa bubyeyi wa munyarwanda kazi w'umubyeyi twagira gunambira abana yagiye he Fridays arambira abana be ariko ikibazo kuba nambira mu buhe buryo ntagije cyose reka nkunge nubwo ndimbati yagwa miliyoni umuntu mutabana ntashaka kumenya depense ukoresha ntashaka kuzihaza nuwo mubana wikomeraho Fridays ufite amaboko Fridays urashoboye komeza ukorera abana bawe
uyu mugabo mwihorere akurusha imyaka pe akurusha imyaka ni mukuru kuri wowe byanashoboka rwose kwena gushukashutse birashoboka ariko byarabaye ikintu cyabaye rero wamaze kukigeramo ntaga ari byiza guhora ureba hashize ahubwo bavuga uti iki kintu kigezemo what next hakurikiye none nkora iki imbere nkora iki ariko ikigaragara cyo ufite abantu bakujya mu matwi bakagushuka akora ibiganiro kandi koko pe nukuri izo views zo rwose urazigira naye amafaranga ya YouTube uzayarya ariko nyuma yaho se umaze gusebanya umaze kugaragaza indiscipline cases nyinshi utukana kurakara no gutukana my dear hari gitsutse dashobora no kufa kunshika mu kanwa kanjye nubwo nawe narakaye bingana gute urarakara kurakara no gutukana hari bakantu gatandukanye ushobora kurakara ukavuga nabi pe ariko se ugatukana kugeza aho wita umuntu mwabyanye ngo nimbwa papa abana bawe babiri umva aribyo kukarubanda uko ukomeza rero kuza ukomeza kuvuga ibibi byo uvuga ukuntu ngo wamwimye ukuntu agusaba ukabivuga ko wamwimye ejo bundi bwawe ari we wamwisabiye ngo muzongere azongera gutera kandi kana mubyarane impanga ngo mubyare ngo ntagushaka kubyara abana babagabo babiri kongera ugahindukira ukazuka tubwira ukuntu ngo arwaye kongera ukatubwira ukuntu ngo umwima gariya mpamvu yababaye Fridaus ntago abantu bose ububwira ntago ari ibicucu ntago ari injiji abantu bwira abantu bakureba n'abantu bafite ubwenge banariza basobanukirwa ibyo bintu bimo birakungukira nawe ariko mu myaka 10 iri imbere mu gihe inkuru yawe twe tuzaba twarayibagiwe abakunzi bawe barakwibagiwe cyangwa se tuvuge 20 abana bakuzima mu myaka 20 haraje abandi bantu twaravuye twese ku mihanda turi mu bindi mu cyo gihe ibyo bintu bizabyarasibanganye uzabona ingaruka zabyo twege tutakina byibuka ariko abana bawe ntago bazabiyoberwa kindi cya kabiri mu gihe uzashaka umugabo mukabana sinshaka kujya muri by'uko ngo usiga ufite uwo mubana ntago azwi mu gihe uzagira umugabo uzwi ejo mukagira akantu mupfubiranyaho washaka kuvuga nta kindi kintu azakubwira kugati n'ubundi ubushege bwawe ni ubwa kera niba utatinya gutuka umugabo umwana kuriya w'umusaza ngo nimbwa njyewe wantinya nubagize nayo mahirwe Fridausi ibintu ndi kubwira ni umugore mugenzi wawe buri muntu atarashaka afite ubuntu bwinshi bumutereta busore buraho ukumva barakubwira amagambo meza ukumva ni wowe uriho ariko buriya muri 8 wenda bagutereta aba bafite gahunda nzima kuri wowe ni bake muri abo bake rero nabo iyaje iyo ashaka kujyanga kugira akugira umugore na kubera umugabo ibintu arebaho bya mbere ntagareba agasura k'inyuma by the way urasa neza pe Fridaus mwonyo kuna cyeye arake rwose urasa neza which is good ariko uko guca kwawe ntagariko umugabo ushaka kubaka ntagariko areba ikintu cya mbere areba umutima ufite akareba n'ubwenge ufite ibintu bibiri umutima w'umugore ubwenge bw'umugore aho ni ku mugore ubwo ni honde mu mutima ni character ni kindness ubumuntu umutima mwiza you know wa muntu nyine ubona ukabona ari kind ubwenge buri ubwenge cyane bugaragara mu bintu umuntu avuga udashobora kugira wisdom y'ibintu uvuga kuri papa w'abana bawe ninde mugabo uzapfa kuvuga ati reka nisukire uyu muntu urishinga ndimbati ibyo nayimubwiye byarangiye
ariko urishinga ndimbata ndimbata byararangije ndimbata afite umugore ndimbata arakuze ndimbata afite abana bakuru ndimbati future ye ntago twageranya niya kuko ndimbati imyaka y'ubuzima bw'imyinshi amaze kuyirya warose kushobora kwihangana kagira resilience ukihangana umugabo papa abana bawe ukamuba yaba nitagenze neza hari uburyo wabikemuramo atari ngombwa kugira ngo uze kuza ukomeza kurira igiti cyane kwerekana munsi yahari abajyavuga ngo inkende uko yuri igiti nikijya nigaragaza munsi yaho munsi yayo ko hasa Fidos rero ibintu abantu baba kwakserera bakwandikira ama comments bakoreka ko bagusupportinze ubona viewership kagira ngo ni byiza kubona utudorari turaje n'ukuri pe nta kintu bitwaye kwinjiza amafaranga twese niyo tuba dushaka iyo tuje kuri YouTube tuba dushaka kugira ngo tubeho ariko kubaho kubga ku buryo buri financial gusa ku buryo bw'amafaranga gusa ariko nta bundi buzima bwiza ufite ugira ngo hari ikintu bikumariye kubaho none ejo ukicuza bimaze iki kubaho kuba kwasebeje umuntu bikumariye iki mwembi muri babiri rero reka nje mbagira inama wenda ndumva nibyo nagomba kuvuga nabivuze Fidaswe nago muzi ako ntuza baba we haraho twakubitane kera sinzi rero nakibyibuka ndimbati ako biri kose aranze abaranze andi bataranze ya urumva ndimbati njyewe ndajya nkubwira ijambo rimwe nahereyeho ari naryo nsorezaho ihangane we ukomeza kurwana n'umuntu udafite ikintu ahomba nona ihangane byihorere kora inshingano zawe niba zidashobotse muce mu zindi nzira Fidos nawe bazitekereza yuko ndimbati ni mukuru nk'uko ubivuga urugwe ari kugenda rukuraho wowe hari future nini cyane ugutegereje ariko nutitonda urayitoba nkibwira n'abandi bantu dukoresha imbuga nkoranyambaga twakwihanganye koko ko hari ibiganiro byo mu nzu hari ibiganiro byo muri salo ariko ubwo mwari muzi ko hari n'ibiganiro byo mu cyumba bitajya bigera muri salo hari ibiganiro abantu baganira mu cyumba ari babiri hari ibiganiro baganira muri salo hari ibiganiro baganira mu mudugudu hari ibiganiro baganira mu muryango hari n'ibiganiro byo kuri YouTube kuki dusigaye dufata ibiganiro cyane cyane by'amatiku amatiku yakayakemukira mu bantu tukayazana kuri YouTube ukama nkaho wakamamagaye ngo umbwire ati mutanda kwiyamye wankora ibi nibi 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 ugahita ufata mikro ukirecordinga na kamera undi nawe kugira ngo agusubize aguhamagara akubwire agahita ajya kuri kamera wumva nanjye ndakwiyamye nimpangara ngo uhangare yo kuri YouTube mwebwe muratanga akazi kenshi kuri RIB kubera iki ko already ntuza yabo yuzuye kamoko yabo yuzuye ibyaha ko birirwa bikorwa hirya no hino mwaretse ibi bintu koko mwabiretse akantu nge navuzeho hari akantu Fidos yavuze ko ibibwa ngo abana yuko barabisibwana ngo Sandrine yaramuhe akoreka amagare Sandrine mubaze kuki atasibye niba yaramusabye yuko asiba kare akantu kuki atagasibye cyatagasibye nubwo wenda nyirabayazana ari Fidos ariko mu byukuri niba umuntu ukoze akantu ukoze ikiganiro kuri jyewe ikintu kantu sinkishimira kugasiba biragoyera ako nabonye batakibikunda umva ari kwivugira sozanyita abo bari mu bibazo nk'igihumbi nabonye kabaye nanyita basava natanyitaho ndeta nsoza ikiganiro nta mpamvu ari kwivugiraho njye ndisabira abantu dukora bino biganiro kugira ngo ari kwivugiraho nuzajya ukora ikintu ku muntu okay buri kintu cyose bavuze ntago wagisiba ariko nimba ukoze ikintu nk'ubu kino kiganiro nkoze Fidos abonyemo akana atishimiye akambwira ati aka kantu sinakishimiye nagakuramo as simple as that kuki dukomeza ibintu wanditse titre ku muntu ntagayishimira kubwira ngo yihindu ntuyihinduye ejo kuri reportinga ngo ni ibiki ntago ari byo
yego nago akanika titre nkuko umuntu abishaka 100% kuko ntago ari umunyamakuru ariko nibereje amatishimiye riri muvinga urisimbuza irindi bitwaye iki Sandrine nawe akwiye kwiga ku kantu ko kwihangana kamenya yuko nubwo bari gucuruza ariko umuntu wese ubundi bigeze ku mwana nuza kamera zamuka gusa Frida usakwiye kujya bitekereza mbere atekereza mbere yuko avuga mbere yuko witwa papa w'abana bawe imbwa ugomba kuba watekereje yuko imbwa ibyara iki ese imbwa isenzanya n'iki rero sinkigiki wabyanditse n'uwatanze ikiganiro ariko ugomba kubitekereza mbere yo kujya kumwita imbwa niyo mpamvu ndikubwira ngo in the future ejo hazaza uzihangane ujye utekereza ku bintu ugiye kuvuga cyane cyane biri related na family yawe kuko ibyo bintu amuntu nicyo akoresha kurwanya next time uzajya bihangana gutukana ubireke kwitana amagambo akomeretsanya ubireke kuko nubundi still bikugarukaho niyo mpamvu nakubwiye ngo icyubahiro ugomba umugabo mwabyaranye ntago ari cyo tugusaba nitegeko kuko nutakimuha nawe ubwawe uzaba uri kwisuzuguza kuko niba ari imbwa obviously ngo nawe urumva icyo uri cyo nibivuyemo nawe urabyumva sibyo niyo mpamvu rero ukwiye kujya wihangana ugatekereza mbere yo kuvuga cyane cyane ugiye kuvuga ku muntu mwabyaranye mwamburanye ubusa Frida mwabikoze rimwe mu bona kubyarana mujye mureka ibyo bintu byo kujijishanya niyo mwarageze affaire ikavamo ikintu affaire ikabarimo ikabagabiri ikabagatatu kaza kuvamo ikiva mujye mu abantu bakuru mwihangane mu handling izo mata hirya nye kubizana muza kwiteza rubanda nawe niba usiko byakubaye wari ufite gahunda yo kuza kuri YouTube ngo kwandagaza umugabo mwabyaranye arandagara ariko urandagara gukuba kabiri ibi bintu abagore bihaye byo kuza kwirwa bavuga ngo umugabo twabyaranye ngo yankoreye ibi n'ibi n'ibi yego yarakubabaje harabo barahemukiye pe ariko nanone mbere yo kujya kumusebya bazimye ko nawe uri guseba sibyo hari right place yo kuvugira ibyo bintu hari space ugomba kujyamo yo kuvugira ibyo bintu hari nawe utagomba kubivugira niyo mpamvu uyu munsi bumva abantu bari hejuru batukana hasi hejuru kandi abantu barabanyaka 10 mu nzu mwamuziranye kuri byinshi my dear hamavye kuza kwiha rubanda muri kwihanamo ntago borohewe Fidosi ari gutaka kuriye hari umugore ubana n'umugabo babana mu nzu ari umugabo we yaramukoye atahahira abantu wo ibyo uri kwivugisha Frida uzatukana n'ababyeyi bazakubwira hari umugore wakowe agakora ubwo bukwe bibibi wahoze uvuga akajya mu rusengero akambara ivoire bagakora igikwe cya danje uyu munsi wa none umenya buri kimwe cyose cy'urugo no kugera kuri boxa y'umugabo yambara kandi atari uko umugabo adakora cyatabuza amafaranga rero mu byukuri ababaye ariko ikibazo cyabo ni ikibazo rusange ni ukuri pe ni ikibazo rusange ntago ikibazo wihariyeho wenyine niyo mpamvu rero uko wacya addressinga kose irinde gukomeretsanya gusebanya si byiza reka nsoreze ahangaha murakoze cyane njye nitwa Jet Mutamba tubitirwa na kagaruka turi kumwe.